Sisi Evariste turabashimira kuba mwemeye kuvugana n'ikondera y'info. Muri iyi minsi hari inkuru y'incamugongo yasesekaye mu Banyarwanda ndetse no ku isi yerekeranye n'urupfu rw'umuntu nakwita umuvandimwe wawe, umugabo Assinapol Rwigara, mwabyirukanye mu kirabasore, mwakoranye ibintu byinshi byiza, muracuruza mu abagabo bazwi hamwe n'abandi bacuruzi barimo bakavuga, barimo bishuzi abo bamakuruza n'abandi. Ariko ubu mu Rwanda cyane cyane wenda ku nshuti ze za Assinapol benshi bari mu cyunamo. Twa rero tuzi yuko uwo mwabyirukanye uzi byinshi kuri we. Ubu muri iyi minsi wowe uri ukuri hano umaze kumva urupfu rwa Assinapol, ubu urababaye cyangwa se ufite umujinya? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo, ariko kuva nanjye nakumva urupfu rwa Assinapol, twabanye twakoranye twembi turaba abo bita raison d'affaire, abantu bikorera ku giti cyabo, kandi nkamaze yari umwana uzi gukora cyane. Sinavuga ko twabyirukanye kuko ndamuruta, yaje ari muto, ariko mu gihe cyo gukora twarakoranye mu myaka 40-50 burya abantu baba bafite imbaraga zo gukora. Icyo gihe twakoranye Assinapol yari umugabo uzi gukora cyane, yabyirutse mbese ari umwana ufite ingufu, ndamuzi cyane. Nacyo gituma ubu ndi mu cyunamo, ndababaye cyane ariko kumva umuntu nka Assinapol cyane cyane ko apfuye acyari muto. Niba nibuka neza, ese ubu yari afite imyaka ingahe? Nibyo narigiye kukubwira. Niba nibuka neza agomba kuba, ndumva yaravutse nko muri za 57 nk'ibyo, ku buryo yaratagera ku myaka 60. Urumva rero nanone yari agifite imbaraga zo yaratagera muri igihe cyacu cya pansiyo. Mbega sinavuga ko akenyutse, ariko ni kare, apfuye kare. Nicyo kikubabaje cyane, kuba apfuye kare? Nicyo kimbabaje cyane, kuko yari agifite imbaraga, yari agifite zo gukora umuryango we, nuko yarawukoreye. Yagize ati ariko igihugu cyari kikimukeneye. Yego, none se uko wabikurikiye apfuye kare, birakubabaje? Nibyo, yataye imyaka 60 nibyo. Ariko umuntu wese arapfa, umuntu wese arapfa, keretse niba wumva yapfuye atagombaga gupfa, cyangwa se hari indi mpamvu wumva yawe yatumye apfa itagombye kubayo. Umuntu uvuka aba agomba no kuzapfa. Iyo avutse, iyo apfuye hakiri kare cyane, baravuga ngo arakenyutse. Assinapol rero sinavuga ko ntakenyutse cyane, ariko kamemu yari agifite igihe cyo kubaho cyo gukora kandi. Kuko njye birambabaza, nkanjye ndakuze nta kubeshya, muri uku kwezi kwa gatatu mu cyumweru gitaha nzaba ngize 75. Kandi iyo umuntu ageze imyaka 75, ubundi yabishoboye akora ikintu cyitwa jubile d'or. Ariko n'ubundi uzayikora? Nukugerageza, nukuzagerageza. Urumva rero Rwigara niba yaravutse muri 57, namurushaga imyaka irenze hafi 15. Kandi we koko yari agikora, njye singikora, nibereye mu buhungiro. Ubu uri impunzi, warahunze, uri impunzi. Nonese wari uzi ko ndi iki? Wumvaga ndi hano nkora iki? Niyo mpamvu nyine nanjye nkubaza. Uri impunzi. Hariho rero nka byagiye byandikwa cyane bavuga yuko Assinapol ashobora kuba ngo yarishwe na Kagame. Kuba yarishwe na Kagame, kuba yarishwe
urupfu rusanzwe rwo rw'ikirago banza atari byo ko nge ibyo numvise numvise ko ngo hari imodoka ya mugonzi ngira ngo imodoka ya kamyo nawe ari mu ivatiri ye iramugonga byo ariko ni ibintu bisanzwe ariko biranashoboka ko umuntu wa mugonga ba babigendereye ntabwo rero ntabwo nakunze kubikurikira cyane ibyo numvise nibyo cyane cyane bo numvise mu gihe bamukiriyo bakoze misa n'icyo abantu muri famiye bavuze ntabwo nakubwira ngo ni Kagame uhamwishe cyangwa se ngo nkubwire ngo ni Kanaka ndabimenye sinzi niba hari n'imanza zatangiye none se mu Rwanda mu Rwanda biramenyerewe ko hari abantu bicwa babagendereye ariko uravuze uti bashobora no kuba yaragonzwe babigendereye ibyo biramenyerewe mu Rwanda none se Rwanda uzi ko ari igihugu ki igihugu cy'u Rwanda kiki reka baze none uretse n'u Rwanda ntabyo wumvise bya Rusiya umugabo baherutse kwica mu Rwanda ibyo naho biriyo nubwa mbere se biba nta bantu bagiye wowe uri umunyamakuru ugomba kubizi kundusha ariko barahari benshi bapfuye kuva intambara igitangira ariko kugeza na n'ubu ngubu ngira ngo hari abantu bagipfa hari n'abo wumva ngo babuze hari n'abo numvise ngo baburiye niba ari muri Iraq Tanganyika ibintu Iraq Rweru none se babuze atari simbizi ariko nta gitangaza kiriho cyane cyane mu gihugu Rwanda ni igihugu nk'ibindi bya Afurika ndetse n'isi yose ntaho bitaba nta gitangaza Rwigara rero nawe ashobora kugira impanuka imodoka ikamugonga ari impanuka isanzwe akisidi isanzwe ariko bashobora no kumugonga byagenderewe yenda bashatse kumwica ubu rero aho nibereye hano urahabona nta n'amakuru menshi ngira nta ibyo birashoboka nta gitangaza gihari ukeka se ko abashatse kumwica niba ari baramwishe babishaka baba baramuhoye niba baramwishe babishaka Rwigara no mu minsi yashize nagiye numva ko yagize ibibazo baza yarigeze kubaka amazu sinzi ngira ibintu byaguye aho ngaho ndetse ubanza yaraburanye na leta ibintu nk'ibyo numva narabyumvise nabyo nta gitangaza rero ko bishobora kuva n'ibyo ngibyo mu bintu by'ubutunzi ubutunzi ni ikintu gikomeye nanjye naratunze kandi nanjye ibyanjye narabibuze ariko ibyo byaragiye ntabwo nabigira ibyawe wabibuze ku leta yabitwaye ibyanjye narahunze kuko nanjye naraburiwe byari bimeze nabi ndahunga hanyuma ngiye babiteza icyamunara barabitwara ibyo nta gitangaza gihari yenda nanjye mpaguma mba narapfuye ariko nahisemo kwibera mu buhungiro ariko sisi ugeze aho nyine nari kukubaza nti ubu uri mu buhungiro kandi si ubwa mbere uhunga ye ibyanjye ntiwabikurikira ngo ubishobore si ubwa mbere mpunga si ubwa mbere nafunzwe inshuro nyinshi ku buryo specialite yanjye bavuga ngo bamfunga nk'ufunga urugi nkubwire uko nafunzwe muri 1966 narafunzwe muri 1973 narafunzwe muri 1990 narafunzwe ndabigusobanurira rwose nta waje muri 1966 icyo gihe nari n'umukozi wa leta nakoraga muri finance ndi controller d'etat uzi ko isitwari ariko isitwari y'u Rwanda urayizi ibyo ntazi ndabibabaza kuko murambi icyo gihe urumva muri 1966 urumva mbere habaye 59
no kuvuga revolution revolution yatumye rero abantu benshi barahunze cyane cyane babatutsi n'abatutsi ubu rero nge sinahunze kuko yabaye niga mu seminari nabaga mu seminari ariko umuryango wanjye waragiye nge ndasigara noneho na aho sinavuga kwenda narangije amashuri rwose narangije amashuri asanzwe petit seminaire ndangije njya no muri grand seminaire mu Nyakibanda kera habagaho ibintu byitwa probation mbere yo kujya muri teolojiya ukabanza ugakora nk'umwaka muri paruwase niko byagenze urumva rero ariko nibirebire ntabwo nariko twaje nuko rero noneho ubwo muri 1964 mvuye muri probation byabaye ngombwa ko mbega ndeka ibintu byo kwiha Imana kuko ubwo niba nari mu iseminari narize seminari nto n'inkuru nagomba kuba padiri ngo byarahagaze ariko nabyo habaye impamvu hari abantu bari bamereye nabi ku buryo rwose nabyumvikanyeho na musenyeri wanjye uwitwa musenyeri ngira ngo ni Yosefu Sibomana rwose arambwira ati ibintu bimeze nabi ushatse wakwigendera ntagende ariko kubera ko aho na cyane cyane nabaye muri paruwasi yitwa Rushaki ibyumba na Ruhengeri nari umufuratire njye sinasomaga misa ariko nkigisha kuririmba ubwo ariko kavukire wavukiye he iwacu ni mu Ruhengeri rw'umurera muri komine komine yandi komine yera namutera komine yamutera ni bya kera ndibagirwa ahantu hitwa kumurama niho iwacu kumurama ndetse aho kumurama munsi yo kumurama hige habaye na n'ubusinzi igomba kuba bigihari university yahitwa Nyakinama naho iwacu rero noneho ubwo wari umufaratiri nirushakiye no mu Ruhengeri hari iwacu rwose ariko barambwira bati hari n'umupadiri witwa Matiyasi Nturo aracyabaho uramuzi ndamuzi ariko banshakiye barambwiye bati itahire niba ushaka kujya kwiga tuzagufasha kujya muri universite niba ushaka gusanga iwanyu ubasange icyo gihe ngira ngo babaga ikongo niba ushaka gukora batariko nabyo tuzabigufashamo bati hitamo ibintu byari bitatu narababwiye kubera ko nari naragize ikintu cyo kurwara nari maze no kubagwa apandisite noneho ndababwira nti mva muri ibyo byose uko ari bitatu icyo mwambwiye kinakomeye nicyo mpisemo ntimpisemo kujya gukora nzajya gushaka akazi i Kigali barambwira bati rwose tuzabigufashamo ndibuka ko ari musenyeri yarambwiye ati hari guverineri ngira ngo guverineri wa banki nasiyonali ngira ngo yari ibintu nk'ibyo ati tuzagufasha yenda guha akazi muri banki nasiyonali hari n'ahandi muri finansi ariko noneho umupadiri witwa Nturo Matiyasi yaraziranye hari umuprefe mu Ruhengeri wavaga indi imwe n'umuntu wari direkiteri jenerali wo muri finansi witwa Mbarushimana bamubwira prefe bati tuzagupistona rwose niko byagenze barampistona nahise ngenda i Kigali banshyira muri finansi mba kontorere ndeta ntangira gukora akazi hanyuma rero ibyo navugaga ko nafunzwe ndakora ubwo 64 64 65 66 hari inyenzi zarateye ngira ngo niba ari mu bya Bugesera niba ari ibyo tusoma ubwo murabizi noneho bamwe baradufunga tujye Bugesera
babafungira ubyese oya ndabyitiranyije oya oya tandatu na gatatu twagiye muri prison centrale I Kigali. Ingi 1930. 1930. Eh. No, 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 tazasubira mu kazi none yewe kubera ko hari abantu benshi bari banze nawe aho twiganye n'abamaneko niki bara ni nange wavuye mu wa mbere banza namaze mu hafu kwezi cyangwa kutaragera none baramfungura data cyakuza kujya gukora akazi no ministre of finance ati ati rwose ati dekadati abayitege amuna kwa makazi uwo muri fonction publique niyo yavuze ati se ko hafashwe icyemezo mu nama ya leta twaruhari icyo gihe nyirango nindera yari birara sinibuka no ubwo ni tandatu na gatandatu nakubwiye ko nafunzwe nk'urugi ubwo mvamo none nshaka ntangira no kwishakira akazi kuko byageze aho nyine biranga bavuze ko abafunzwe batazongera gusubira mu kazi nibwo noneho nza gutangira kwikorera en privé ubucuruzi bigeze aho muri 73 igihe nano igihe byasaga n'ibitegura kudeta ubwo nanjye mfungwa nanone mu bantu ba mbere ibugesera noneho uko gihe wari umucuruzi ende naratangiye nari umucuruzi hari na societe nakoreraga yaba abajuifu bacuruzaga nari comptable ubwo nkiri muri leta hari ibintu byabagaho byitwa recurpar correspondance nafashe recurpar correspondance mfata resiance commerciale financière commerciale option comptabilité ndayiga nza kubona n'urupapuro ubwo rero maze kuva muri leta ubwo natangiye akazi kitwa comptabilité nkorera aba nge nitangiriye akazi aga societe kanjye kubusabusa ariko ko munari mbizi ngakorera abacuruzi comptabilité nakoze akazi ka comptabilité hanyuma hashize nk'umwaka cyangwa imyaka ibiri uriya mugabo wari warampaye akazi mbarushimana yasinze umuzungu bahuye muri hoteli uwo muzungu yari ajaje gucuruza ibintu bya papotori noneho agashaka umuntu wababera represente mbarushimana ati rwose ati nzi kanaka ati n'umuntu w'umuhanga ati mukwiriye kuganira amuha nimero yanjye ya telefoni uwo muzungu aza kuntelefona amusanga muri hoteli de Miricorine nuko ambwira nyine uko icyamuzanye n'ibiki byose ati none ati papoturi ariko nta mafaranga nari nagira rero ariko ungiriye credibilité natangiye gakora umuzungu ati nta kibazo ati twumvikana ko azajya anyohereza ibintu bifite bitarenze 20,000 kuko y'amanyarwanda kuko mu mategeko ya importation byari birimo ko ibintu bitarengeje 20,000 nta lisansi byagombaga ni ukuvuga ko umuntu yashobora kohereza ibintu wowe ukazamwishyura mu manyarwanda wavunjishije no muri banki nasiyonali bikemerwa ariko ntibibe ngombwa ko baguha lisansi d'importation ni uko natangiye rero utangira abapapeteri ariko ubwo akantu nari nibagiwe ejo hari sosiyete yitwa someka yacuruzaga papotori twari twarabanje kumvikana nayo kwimpa utuntu nkaducururiza muri ya biro yanjye ya comptabilité nabo bakampa kredi yari iri hariya i Kigali hariya i Kigali
noneho hashize nk'umwaka cyangwa imyaka ibiri sobeka ihora ntangiye kuyirusha ibyashara muri minisiteri barangurira muri amasosiyete barangurira n'ibiki byose kubera na ka wamuzungu warusha turashwana nkomeza ibya papitori na wa muzungu kandi twarakuranye uko ku igihe kirekire niyo yaje kuvamo Sieva papotori narungutse hanyuma biza kubye nanone bata ubwo natangiye kuba interna n'abazungu muri banki komersiyali ubwo narinzwe nibirebire nibyo nakubwiye baramenye kuko bari baranze no kumpa amafaranga ariko babonye ukuntu rerantre ziza baranyihamagarira ndetse bose bakagenda bashakira amasoko hanyuma waje gufunga utese wazize iki mu 1973 biraza ku buryo hagati ubwo natangiye kujya hanze nza za Paris nza mu Budaki muri za ntuza za exposition niho nahuye nyine nko kubona exemple urumva najya ari machine d'imprimerie najya kuvana yego nuko ubwo ndakoze kugera muri 73 noneho 73 nibwo hatangiye biriya byo gushaka kuko ni Kayibanda bategekaga noneho bategu mbese sinzi ibintu byabaye nk'iby'inyenzi nyine ariko nyine ntawuzi ukuntu byagenze nuko noneho baradufata nanone nibwo nakubwiraga ko batujyanye mu Bugesera niho wowe wagiye wafungiwe niho nafungiwe mu Bugesera naho nafunzwe nakubanza nahamaze nk'ukwezi aratse nibuka nuko turagaruka muri 73 nko muri avril ubwo kuko kudeta yabaye haza kuba kudeta kudeta yabaye mu kwa karindwi kudeta iza kuba mu kwa karindwi ubwo nari naravuyeyo natangiye kongera kwikorera avec le coup d'etat plus de problème no igihe cya Habyarimana nta kibazo wagize no nta kibazo nigeze nongeye kugira ikibazo muri Ronande muri 1990 intambara itangiye nyuma ya y'ukwa cumi ko intambara yatangiye oya nafunzwe le premier octobre intambara itangiye ubwo nari mvuye i Burayi no muri Amerika nari nagiye muri Amerika gushaka ibintu by'ingira ngo by'imashini sinzi ahantu za Boston cyangwa hehe bari bandangiye ngarutse intambara iratangira itangiye le deux bwose nafashwe mu ba mbere kuko ninjye wari icyitso gikomeye ninjye wari icyitso gikomeye ngo ninjye wari icyitso gikomeye wari icyitso se koko yewe ubuse ndabizi uretse ndabikubwira ndakubwira ibindi wumva ibyo ari byo ubwo ninjye wari icyitso gikomeye kuko nari mfite primary kuba icyitso gikomeye ni iki ubwo baranjyanye n'abandi bakeya baturaza igikondo rurandome batujyana mu Ruhengeri twamaze amezi ane mu Ruhengeri mu buroko mu Ruhengeri muri spesiyali yo mu Ruhengeri nuko aho ngarukiye mu kwa kane sinagiye no kuburana ntashye iwanjye bari barakomeje gukora nuko uje ndongera ndakora ndakomeza noneho ubwo ni muri 1990 turakora ariko hagati kuko ibintu byakoraga hari ibintu byo mu Rwanda batahaga bakoraga za exposition bagataha ibintu ubwo muri 1990 cyo kora birananira muri 1991 ngira ngo hari abantu hari nk'umuministre umukuru wa Kabuga uri ntuza uri Arusha Augustin kera yari directeur general nyirabatware ubwo niwe wari ministre noneho ngira batware kuko yari azi uko nkura ngira batware
nuko turumvikana arambwira ati rwose noneho na ugomba kujya muri exposition stand yawe Habyarimana akaza kwisura abijya muri presidence arabivuga bankira kumuhuza kuryo Habyarimana ninge yasuye wa mbere ubundi yasuraga bakabugana ba mirongo n'abandi ubwo stand zari zirahagana he harya mu babikira Notre Dame de Cito Kigali niho tanto byabaga harya mu mazu tanto bikaba inyamirambo muri koreshi ubwo mwaka byari byabereye aho ku buryo rero ubwo twariteguye nyine dutegura ibintu dushyiramo stand yanjye yari iteye soni imprimori yanjye yari ikomeye dushyiramo ibintu by'ubwo ninjye wakoraga ambaraje zo muri za surufu za sakirwa bamwe bakoraga imiti ibikibikibiki byari bizwi nuko turabyose turabimanika nuko turagenda rero igihe dutangira kinani nyine araza n'abantu be ukarebyo noneho uwa mbere yagomba aramutsa ni chef d'entreprise nuko araza asanga nyine mutegereje aho ngaho nuko ikinani ariko bwe aranzi ariko njyewe se ntabwo nashyaga iwe ngira ngo nicyo naziraga noneho kinani ubwo baravuga bati tari nuko ati Roma nari maze iminsi mvuye muri prison noneho kinani yari umusirimu buryo nuko araseka tumeshyure perezida turamuka ati ngore sisi ati nyereka ati moderi katire moderi katire urayizi warayumvise moderi katire ngo ni ikarite nari narakoze nkayiha abantu abatutsi noneho kugira ngo nyine bashobore kubonana n'inkotanyi nayo nkotanyi ubwanza nayo narazohereje nuko kinani ati mbwira rero ariko byari byaransanze muri prison ko bavuga ko ngo njyewe icyo nzira ngo nakoze moderi kate ninjye kitso gikuru nuko kinani ati nyereka ati mbwira ibyo ikarita tuyinye ndamubwira nti monsieur le president ntabwo ntiwayinyereke urayimbaza ubwo ntiwara urayifite ati ya ati ntayo mfite none se ati wabimenye ute ati ni serivisi zanjye zabimbwiye none se ukorana n'amabandi niko namubwiye nanjye ndi umusezi dukorana n'amabandi none se icyo kintu cyaba kiriho hanyuma bakakikubwira ntibakwerekeye ntibaguhe egizampure ntibibaho je nicyo bahereyeho kugira ngo bamfunge nta kindi yabayeho se koko moderi kate ibaho hehe ariko icyo cyari kizwi mu Rwanda hose ko nako nge nakoze moderi kate n'ubundi ariko hari habakikeka yuko n'ubundi wa imprimori yawe yakoraga ibyangombwa byoherezwaga mu nkotanyi ntabwo ari byo si ibyo nge ndabikubwiye none se ibyo perezida wa repubulika atabonye serivisi ze ntizibone guza ibyerekane yari ariko porogaramu yariho ni uko hari imprimori ya ntuza ya muramu wa kinani nyine ngira ngo ntuza imprimori hari printer set hari printer set hakaba na imprimori ariko nayo bayitaga papotori yabaga i Remera yari ifitwe n'umuzungu nawe yakoraga ibyambaraje ku buryo iyo papotori yaje gushyiramo umuhungu wa kinani Jean Pierre ngira ngo yari y'umuzungu noneho urumva nari mfite njyewe iyo habaga za ntuza ibyo bita za peridof muri iyo minsi ninjye wazirafuraga kuko nabarushaga gukora ndi ko mbyibwira ko nta kindi nakoraga twajyagamo tukajya muri appel d'offre nuko bakaduha amadosiye n'ibiki byose ngatsinda inyinshi nibyo nakoraga noneho rero ubwo ntuza iyo karite inaniranye ibuze nuko ati twikomereze noneho turatangira turareba ibyo ibimanitse hejuru kinani tese ati biriye
donc ibintu by'amasegereti ibintu by'amasavon ibintu bya papa ibiki byose twakoraga muri imprimerie yacu ati biri ubye porta heye on iki nade monsieur le président ntabwo n'importa les matériaux pour fabriquer les produits biri byose ubona rero bikorerwa muri sieva ku kicukiro atende bishow ni no birashow ntabwo ngiye kugira uretse nti abantu bashaka kunteranya n'ubutegetsi yewe marché mfite ntabwo irenze 20% donc irahari bashatse bakora ntabwo nakora ibintu bya surifo yenyine ngo birangize ibintu bya sakirwa yenyine ngo nibiki byose do marché irahari rero ni mauvaise si vous voulez n'abantu bashaka kunteranya gusa kino nagaseka uko birinda birangira naramutsinze byose modeli katere yashiriyeho n'ubundi byari byararangiye modeli katere yariyo muri nonante ubwo twari muri septembre nonante ye gusa we yambwiraga ati niba baranagufunze ubwo nicyo wazize ariko yumvise ko atari byo si ibyo gusa ahubwo muri za zindi za muri 66 igihe bamfungaga nge bariya abana b'abasirikari b'abakiga benshi tonko nabo twiganye abenshi twariganye abandi bari inyuma yanjye abari imbere yanjye nibo bari bake twariganye hari icyo gihe directeur wa sirote yari yitwaga Buregeye Bonaventure Buregeye yarampamagaye nyine bamfunguye ko abantu baramvuganiye baturiya muntu muramushakaho iki ndagenda njya muri njya kubaza muri sirote Buregeye uzi ibyambwiye nawe byose baseka ati niko ati ko namubwiye nti mwajije iki koko nibera hano ngakora muri leta nkagira ngo ikibazo cyabo kirakomeye wowe ikagira ati wowe ati wandikirana na Micombero wandikirana na generali ndende abajenerali bantuza nibyo wanyereka ibaruwa ngo nongo ibyo ni ibintu ni amabanga ya serivisi niba yewe kandi byari byo koko sindarenga ibanga ntaratangira kurenga sindarenga Nyabarongo none si ibintu by'Iburundi bimenyana tibaho ni ibintu babaga babeshye ukeka se ko niyihe mpamvu yatumaga buri gihe bagukeka bagushyira mu byitso niyihe mpamvu wowe utekereza yatumaga bagushyira mu byitso mu mpamvu nk'izo kandi zitarizo je nta yindi mpamvu nuko aho nakoze hose habaho muri leta haba nikorera shoresise nta yindi mpamvu abantu rero bakagirira amashyari setu ntaki ariko noneho bose bikabasetsa nicyo cyonyine se na ntuze yaranshekeje kandi ndababwira ntuze yarambwiye uriya nawe koroneli wa wundi warusha ngo baramufunguye ntuzabagosora nabagosora nuko turi Bugesera icyo cya gihe cy'Ubugesera oya nyuma nari nagiye gusura abantu bene wacu noneho sinzi ahantu twahuriye muri hoteli aravuga ngo ni musengerere ndamubwira nti wowe ati nsengerera ati ngo amafaranga yose yo muri finance ngo ni ngiye atyo ngo ndayafite ndamubwira nti wowe ubure kuzegera asengera nk'ikirahure noneho nanjye nyuma ndamusengera ariko abantu twari kumwe nyine dusangira kuri hoteli aho ngaho bose umwe agira atya kuko bagusura ntabashobora kumuvuguruza n'umusirikari wari umurinzi yashatse kundasa nkunkoze ibitangaza njyewe ibyanjye nuko njyewe navugishaga ukuri nubu kandi kikuvugisha
ngwiki ntabwo mvuga cya ntabwo mvuga ntabwo divere hano ariko nuko kuri nazize icyo gihe cya kinani niko nazize no mugi ndabyo ndabikubwira ugwenda ibyo gufunga icyo gihe birarangiye haje muri none pateye maze gufungurwa kamemo abantu baramburiye ko bashaka kunyica ndacika ngi Burundi uriya namaze umwaka Burundi muri 1993 ngi Burundi 94 mbega ama negosiasiyo yose nari Burundi 94 tugaruka noneho intambara igiye kurangira twumva ko batsinze byarangiye sinzi uko twaje gusura tugira ngo ture ko twumvaga abantu ngo bashiriye muri Congo abandi bashiriye muri Tanzania bega igihugu kandi kuko niko byabimeze tuzi Burundi n'abantu b'abavandimwe ubwo ni muri 94 na kane muri mu kwezi kwa gatanu turaza tugeze i Bugesera kuko sinzi umuntu abantu barahatwakiri b'abasirikari baba nyine bo mu Nkotanyi noneho batangira kutubwira nyine kuduha situasiyo ubona Kagame arimo cyangwa n'abasirikari uretse jya ugenda buhoro baratwakira aho ngaho ngira ngo hari niba ari ba Karemera ni Karemera wari watwakiriye n'abandi bagenzi noneho igihe turiho tunywa amayoga amwe babaga basahuye n'ibiki byose y'insinzi noneho telefoni Karemera ajya kwita baravugana tugiye kumva twumva araje araje ati muhaguruke tutegure neza ati navuganaga na Fandi PC Kagame uramuzi ataraje rwose nuko turitegura aho ngaho hanze ariko nuko noneho mu mwanya Afandi PC baraje koko arahageze noneho atangira kuduha nyine kudukorera ka disikuru atumvisha ibintu aho bigeze n'ibiki byose arangije rero ntera ikidore ko nananiranye ntera ikidore ahubwo kuko yari atubwiye ati dore intambara irarangiye nimugende muzane mubwire bene wanyu mushake kuko yari azi ko turi n'abacuruzi mushake amamodoka muzane abantu bajye mu bintu dore igihugu cyari cyabaye ntabwo ubizi icyo gihe wari ufite imyaka ingahe wowe ndabizi kuko nanjye icyo gihe narahunze muri 1994 wari mukuru noneho ati mushake abantu baze bajye mu bintu icyo gihe hari imyaka yari yeze ibishyimbo byari biteye isoni dore amasaka ibishyimbo ibijuma byari biteye ubwoba hari ibintu bitabaho koko kuko bitagiraga babisarura muze dore amaduka hani Bugesera n'ariho bari batarafata Kigali nuko atari mutangire muze ati abaza n'imiryango yanyu mufata ngaho abagi iki dore ati bamishamba nyakubaha Afandi PC mu byukuri ibyo uvuga nibyo kandi koko nanjye uko mbirora nta kwezi gusigaye mudafasha u Rwanda rwose mutavanye mu Kigali n'u Rwanda mugafata kandi ko byari kandi nako byagenze kuko za Bugesera Mbeka Byumba Kibungo Kigali byose byari byaravuyemo nuko none rero nyakubahwa perezida igihe ni gito yari ataraba perezida yari akiri Afandi Afandi sisi perezida nyakubahwa Afandi PC noneho ubu intambara nimara kurangira njye nguhaye ukwezi nta kandi nako ndi kugeraho ni wowe shefu de gere
ikintu cya mbere un chef de guerre akore gukora declaration ayikorera igihugu cyose ya mahoro uzatanga amahoro nicyo kintu cya mbere utsinze intambara ahita atanga amahoro kandi amahoro ayo yaha nuwatsinzwe cyane cyane nabatsinzwe bitwa warwanyije none rero uko byumva ntabwo tujya kuzana impunzi zacu ngo tuzizane mu bintu by'abandi kuko ibintu by'undi propriété privée n'inviolable icyo umuntu aba ari icyo umuntu ntabwo dushobora kujya guhamagara abantu ngo bajye mu by'abandi kandi utsinde abandi nabo bagaruke ibyo bintu rero ntibishoboka uzi uko yanshubije ubwo se abo ni impunzi natwe twabaye impunzi natwe twabaye impunzi ni mu byihorere ubwo hazaba hari andi mategeko ariko abantu baze bajye mu bintu by'abandi urabyubise ntarakeye ariko kuko abo bantu baraza bajya mu bintu bya uretse ntabwo ari twe twabazanye ariko barizanye kuko bizanye nyine wa mugani igihe kirangiye nuko ubwo rero hamwe n'abagenzi banjye tuva aho ngaho ubwo inama irarangiye turikomeza kuko twari tugiye gusura n'abantu b'abanyarwanda ngo bahungiye ibyumba turagenda tujya ibyumba tugeze ibyumba uwatwakiriye ninde ni ntuza bari barahaye kuhategeka uyu mwana biciye i Nairobi Sendashonga niwe wategekaga iyo kaye impunzi y'abantu bahungiye abantu b'abambega b'abanyakigali cyane cyane abapolitisiye n'abakibuze niho bari kivuze ko bamwiciye i Nairobi ngo kivuze ngo Sendashonga niho yiciwe i Nairobi ntabwo turahagera ntabwo uzi ko yapfuye rero ntabwo yapfuye ko yaguye i Nairobi yaguye yaravuze ko yishwe nkagira ngo nakubwiye ngo ujye ugenda buhoro ko amateka y'u Rwanda rwanzanye kurusha niyo mpamvu turi hano ariko yumbaza nibyo kuki nubwo Sendashonga noneho nkubwire Sendashonga njye yari inshuti yanjye kuko Sendashonga ko mu nakubwiye nari umucuruzi najya nkajya hose za Nairobi za Tanzania ntaho ntajyaga i Burayi ntaho ntajyaga muri Aziya ntaho ntajyaga Sendashonga rero najyaga musanga i Nairobi yari inshuti yanjye hariyo n'umuntu umuvandimwe wahabaga nawe babanaga wari inshuti ye ni nawe wamungejejeho twari tuziranye noneho rero Sendashonga ubwo ari ibyumba tugeze ibyumba aratwakira ubwo rero ni nkanjye wari shefu w'ako kakipe twari tuvanye i Burundi kuko ari njye wari uziranye na Sendashonga aratwakira noneho dutangira aduha amayoga n'ibiki byose dutangira kumubwira ko intambara igiye kurangira ko bagiye gutsinda nuko kandi na shefu yatubwiye ko tuzana impunzi n'ibiki byose Sendashonga ntabwo njya nkunda kubivuga ariko ko byabazinduye ndabikubwira Sendashonga tugiye kubona ameza nkakuri ameza arayabirindura za nzoga zose zitumenekaho turahaguruka noneho abantu bakwira imishwari noneho ndagenda kora njye wari inshuti ya Sendashonga ndamwinye Sendashonga bitesha duhaye inzoga Sendashonga rero ubu abantu bose bakwira imishwaro ntibazi ibyo ari byo ihangane njye ndababwira twongere twicare tuganire tubwire ibyo ari byo niko byagenze barahanagura bagarura inzoga twicara Sendashonga nti ngaho rero abantu batangiriza Sendashonga yavuze exactement nk'ibyo navuze ariko yandushaga n'ubwenge ndayivuze Sendashonga ati ati ubwo si byo mumbwire twebwe tujya ku rugamba
kuva senda shonga umwana w'umuhutu wavuye mu Rwanda ajanye n'abakanyarengwe n'abandi ati twajyanwe nibyo twagiye mu rugamba kugira ngo abantu bagire amahoro none abantu bose ngo bagiye gufata ibintu by'abandi nyine propriété privée ne viola nawe ivuga tene nka bya bintu ndabwishye noneho abantu baritonda tujye birarangira turitahira nibyo nakubwiraga rero senda ibyo wambwiye uti senda shonga yaguye Nairobi ntuzise ko bamwiciyeyo byaranditswe byaravuzwe nta gitangaza gihari ubwo twaritahira tujye Burundi hanyuma ubu intambara iza kurangira uko byagenze natwe tuza gutaha intambara irangiye uramuraza kugera mu Rwanda ubwo muri 1994 nyine intambara irangiye 1994 intambara irangiye ubwo ariko muri 1994 abanje barabamaze ninjye wari wagiye yo cyenyine ku buryo nta mwana wasigaranye oya mfite umwana umwe ariyo n'umugabo ubundi wari ufite bangahe nari mfite batatu hapfuye babiri hasigara umwe n'abandi nareraga n'abandi wari ubwo uratashye nyine ugarutse mu gihugu cy'u Rwanda mu buratangiranye na FPR icyo gihe wakomeje ubucuruzi cyangwa wagiye mu nzego z'ubutegetsi gutakora ndasanze ibintu byose nyine barabishwajyaguje byari byarangiye ntabwo nakubwiye ko no muri 1990 barantwikiye ariko intambara yari itaratangira mbese byasaga naho bitegura ariko ibyo tubyikoreye ubwo icyo gihe rero 1994 naragarutse sanga ibintu byose byarapfa ubwo nyine ndatangira ndongera ndatangira ku buryo na za imprimerie hari nazihagaritse dukora ibintu byihutirwa kuko nari mfite amazu kamema atarasenyutse tushaka ukuntu dutangira ibintu byo kubaza ibintu byo kwekipa mbese n'ibiki byose nabyo birareyisisa icyo gihe wabaye na depite noneho ubwo mba depite muri nona igihe habaga imishyikirano mvuye muri prison muri nonanti nabyo nibwo twatangiye umuntu witwa Mugenzi yaje kundeba nari ngiye nsubiye muri prison gusuhuza abo twafungamo none hahandi kuriya haruguru ku ntuza ku bapolisi ngira ngo asanga imodoka yanjye n'umushoferi amubaza aho narindi aho ndi umushoferi amubwira ko nagiye gusura bagenzi banjye aramubwira ati ndagushaka Mugenzi rero noneho njya kumureba ngira ngo rorandoma nuko nibwo yambwiraga burye Mugenzi yari umuhanga ati ndiko ati none ati ibi turabigira dute amashyaka n'aya none utari umukiga utari umunyanduga utari iki n'iki ntashobora kubigiraho yisanga inyagamburira nuko ati none nkatwe turabacuruza ntabwo twashaka ishyaka rihuza abantu cyane cyane babacuruzi nuko usanga yari yabiganiriyeho n'abandi ati parti liberale noneho nibwo namaze ese Mugenzi icyo kintu ni wowe wenyine wagitekereje ati oya ati mfite abandi arambwira ati kanaka niba usanga bose ari abahanga nuko harimo na Ndasingwa Randuwari Ndasingwa yaje nyuma yaje nyuma uriya nta mabyarira nyesi nta mabya Mugenzi niko twamwitaga nta mabyarira yarimo bari bamu nta mabyaro yarimo ntuza ntandi umuntu wo mu Ruhengeri uri ntuza umugabo wa Kurebe nawe ndumva yari mbonampeka yari umuhanga buryo umuhanga mbonampeka arimo bari bamurebye sinzi n'abandi bari bageze nko kuri batanu-batandatu nuko ibyo amajyaza kuko ari aba mbonampeka twariganye mbonampeka nyirango yari inyuma yanjye n'abandi ok ndakora
noneho ntinanye ndagusha urumva majorite yarabahutu none nanjye ntindagushakira abana batutsi bazima niko twatoye banasingwa n'abandi tuza guhura dukora ishyaka Parti Liberale yarakomeye igihe rero Sendashonga yazaga yaje kundeba kuko yumvise ko Parti Liberale yagiyeho hamaze gushyirwaho na Parti Sociale noneho akabona ko Parti Liberale yenda irimo abatutsi gusa cyane cyane nje nari ko fondateur ariko yitwaga nk'aho ari yanjye rero na Kinani yavugaga ko ngo mugenzi ari njye akorera byageze aho ni nyina yitwara igere noneho na ntuza na Sendashonga araza avuga ati ariko atumiye inshuti yanjye nta Parti Liberale twari ukwiriye kujya yenda nko muri Parti Sociale ndi kubera iki ntiyatwihimbiye ni Parti Liberale turimo turi abenshi ni abantu bashaka liberite abantu bashaka rezafe n'ibiki byose nuko Paul Venir agarutse ubwa kabiri ubwo yaje iwanjye ndamwakira n'abo muri Parti Liberale nyine nyuma agarutse asanga twakoresheje intoza mitingi ikibungo azayo noneho ndamubwira ntuze kuzure araza yumva ukuntu dukora mitingi ati ndajya kukuvugana kuko no muri FPR ntibatwemeraga bihita bihinduka baratwemera noneho Parti Liberale ubwo rero nibyo navuga ko ubwo nyine twayifunze muri ubwo Kinani yemeraga amashyaka sinzi icyo warumbaje ubwo nari twari tugeze nyine uravuze uti na icyo gihe nahunze ubutegetsi bwa icyo gihe bwa Habyarimana iki no muri 1994 umbwiye ko wahunze kandi ko wafunzwe 1994 mbona ngo 1993 nibwo nahunze nko mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu urabona hari ubwo inkotanyi zarateye zigera hariya hafi y'Ikigali byari bikomeye cyane ku buryo nashoboraga gupfa nabi wanjye nabo duturanye barambwiye bati genda wowe niwe bashaka tituza nge nuko nagiye nuko ba nyuma ubutegetsi burahinduka nyine FPR irategeka noneho ndagaruka no muri akoro zarusha byari byararangiye donc ubutegetsi bwagomba kugabanwa nabo kwa Kinani MRND ugashyiramo PSD ugashyiramo MDR ugashyiramo PL na PDC ngira ngo yanayinzira nuko ubwo rero iwanjye twashyizemo nge nabaye ninjye wari ntuze ninjye wari president du groupe parlementaire muni ya PL aho kuba ministre kuko nikoreraga ubwo uremera ibyo wari wangiye Kagame n'ibyo Sendashonga yangaga by'uko abantu baza gutura mu bintu by'abandi nta kindi wari gishoboye kubikoraho n'ubwo wari depite yuko byari byaranarangiye se cyari byarana ababishoboye baragarutse abandi baho no hagiye hagaruka ababishaka hanyuma se waje watubwiye ko waje nanone gufungwa mu gihe cya FPR guhunga mu gihe cya FPR atari ubungubu oya ni ubungubu maze imyaka ingahe 15 wavuye uryari muri 2000 wavuye mu Rwanda wunze FPR habaye ikibazo uzi ibibazo batangiye nyine hari abantu bataye imirongo bagize bate ku buryo haje no kuba ikibazo ntavuze umuperezida wa parloma witwaga Sebarenzi w'icyo gihe Sebarenzi njye naramutegekaga en tant que president wa groupe parlementaire ariko noneho bashaka kumuvanaho n'ibirebire hagati aho tujya no kwitemberera na madamu tujya i Nairobi tugarutse dusanga habaye inama
kose yo kumuvana ariko ubone nuko ku buryo nabaye kagarara mu nama tayinge sinigeze mvuta yuko bamuvana gose ariko bigaragara urumva rero baranyikoma nagomba nashobora gupfa ngo hari muri December ngira ngo yo y'ibihumbi bibiri no December 99 noneho janvier irahita se barenza aragenda février ngira ngo ni février nari mfite nanahise ndemisiyona kuko nasanze navuze ngo narabiretse ibyo kuba perezida wa groupe parlementaire ariko iby'ubudepute hariya nabivuyemo se mbyo nabyo wanze nabivuyemo noneho ndavuga ngo ndabiretse byose ngo nikorere ariko amemuta icyo gihe hari inama ya assurance nari membre wa société d'assurance kuko nayo nari fondateur membre fondateur société d'assurance hari inama yagomba kubera ngira ngo muri Benin hari inama yagomba kubera OK en Egypte ibindi ntazi ibintu nyibyo narangiza nkagana Dubai kugira kurangiza ibyo akazi kanje agataho ariko mbere yo kugenda n'ubundi bari bamfashe ngo baba barashatse kumpagarikira ku kibuga noneho basanga babura uko babigira basanga ninjiye mu ndege none ubwo hagati rero nubwo habaye ibyo haba icyemezo cy'uko ntirirwa ngaruka kuko najyaga kugaruka ngapfa wavuyeyo uje muri misiyon nakomeje kuzubara aho ngaho ndetse naraje ngira na za Nairobi hariya ni bugana narahagezera ni bugana ngira ngo ndagira subira za Dubai ariko bigeze batufata icyemezo ko ngumayo none se icyatumye wumva utagomba gusubira mu Rwanda nuko wavuganiye se barenzi cyangwa hari ibindi bintu wabonaga biguteye ubwoba ku buryo usubiyeyo wakumerera nabi biravangavanze de toute façon nkuko ibyo Rwigara yazize nanjye jore donc nabikubwiye jore isise abantu benshi hari n'abashakaga ko même le président de banque hari umu directeur général wa banque ambwe ngo nkoraje nyine ngo kukimba ntashyiramo ntakora societe ngashyiramo abandi bantu ambwira nti njyewe ndacyubaka ibintu byanjye ndacya bigira neza nti nabireba nyuma ariko urumva ko hari abashakaga ko dufatanya cyangwa se ko hari na ntuza na za marishe twatsindiraga noneho niho byari bigeze bakaziha abandi ngo none tubiziha abandi abaribo bazirangiza urumva ntabwo atmosfere ntabwo yari imeze neza ni amashyari y'abanyarwanda tonkujereyisise kandi simba yenda simba kirimo simba umugaragu simpakwe cyane ngo nazize kudahakwa none se FPR ijya gutangira intambara ya FPR kugira ngo bafate ubutegetsi wari ubizi batangira intambara ku ya mbere z'ukwa 1990 wari ubizi mbikwiye n'iki se njye nakubwiye ko nabo nimvuye muri Amerika none se ko hari nari nagiye kwitembe nari nagiye mu bintu by'intoza by'akazi hari abantu bavuga yuko waba warafashije cyane FPR no hari abantu njye nkubwiye ko nakinani yabivuze nakinani yarabivuze yewe rwose njye nari homme d'affaires nabikoreraga nukumbeshyira ntabwo wigeze wifuza yuko ubutegetsi bwo mu Rwanda bwahinduka ubwo Habyarimana ko bwahinduka ntiwigeze wumva bikurimo ngo nawe ushake ko bwahinduka koko no ko ubutegetsi bwaba meriore nta gitangaza après tout impunzi zari nyinshi hanze ko impunzi zigaruka ibyo byari muri discussion y'abantu bose ariko
ntabwo Habyarimana yari umuntu nge mbona udashoboye no yari afite entourage itari nziza cyane ariko Habyarimana nge mwase n'était pas un problème. None se muri discussion mwagiraga ni iyihe mpamvu yatumye muhitamo iyi ntambara niyihe mpamvu yatumye muhitamo iyi ntambara kandi amasezerano yarusha yari arimo gukorwa bande bahisemo intambara se intambara yahiswemo na FPR ntabwo ari twe twebwe parti d'opposition zari mu gihugu ntabwo twahise ahubwo twasabye ibiganiro kandi ndiro premier wabisabye rwose ngo baganire ninjye wabibabwiye si yende bazabimpora ariko hari uriya witwa Bihozagara ubu ngubu ngucuruzi mbwa niba ari imbwa acuruza ingurube niwe wari waroperezantaga FPR hano kubera ko njye nagendaga ntabwo ariko mugomba ibintu byo kurwana ibintu byo kugira gute mugerageze murebe ukuntu akumvikana n'abandi nabariya bantuza uzajye kubaza twagira mu ngo mujya muvugana turavugana uzamubaze ntabwo ari ibanga iyo wababwiye nti reka amashyaka narebe uko yumvikana na FPR kugira ngo bigabanye nyine ubukana bw'abantu abatarashaka kuganira mbega ni nk'uko yenda ubu ngubu bavuga ko hari parti za opposition za parti za opposition zari zikwiriye kumvikana zikareba ukuntu zigabanye ubukana bwa FPR FPR se urabona ifite ubukana bukabije bubi cyane ku banyarwanda FPR ndi kubaza ko wowe wa FPR wari wari bakije ntabwo wabindushije itaha ntabwo ndataha uzataha ryari nta igihe nikigera none ziko gitaranye niyo mpamvu nje gukubaza niyo mpamvu mubaza niba FPR ravuga ati bakagabanya ubukana ubwo bukana n'ubwo kugira ngo numve ko ariko ze abanyamakuru muri nk'abamaneko none ze FPR urabona ko ubutegetsi bw'Ikigali atari dictature si dictature nk'izindi zose se hari igitangaza ntibashaka none se barashaka ko hari ubavana ku butegetsi se normal birumvikana we kuko nyine impamvu tubivuga ni uko nk'ubu twagize Imana yo kugira ngo tubabone muri bakuru kandi ibiganiro tugirana abari bato n'uyu Dudu nabo bazabikurikira bavuga bati kuko burya niko byagenze haracyari ubukana ariko turebe ukuntu wa mugani twamanura ubwo bukana igihugu kibe icya bose ariko nk'abatagiye mu Rwanda nabo abantu bari hano ntabwo babizi ariko nk'ayo wabaye muri icyo gihe rwose ubutegetsi bwa Kayibanda wabayemo n'ubwa Rudahigwa nabubaye Musinga niwe ntabonye kuko navutse ku gihe cya Rudahigwa Kamembe ariko ubutegetsi ubwami ndabuzi bwa Kayibanda ndabuzi Habyari byose ndabizi iyo ukurikije se ubwo butegetsi bwose ubona ubwo ubu ngubu bumeze bute ugereranije n'ubwo bwabubanjije ni bubi nkabwo ni bwiza nkabwo cyangwa ubwubu kubera ko ndi hanze nabaye impunzi ntabwo nakubwira ngo bimeze bityo ariko icyo nakubwira nuko nyine kubera ko n'abantu batanataha nabyo buracyarimo dictature kamemo hari ibintu bibaye bimwe na bimwe tukabyumva nk'aba bandi tujya twumva ngo birukanye b'abasirikare bafunzwe bagize bati ni ukuvuga ko icyo kintu ntawavuga ngo ni demokarasi yuzuye no amashyaka uretse amashyaka ahuriye hamwe na FPR basa n'abagaragu babo ariko nk'amashyaka ari hanze cyangwa ibiki byose ese ko baremerewe gutaha hari reka dutegereze na ntuza les élections bazabemerera za 2017 n'ejo ntabwo ari kera wenda bizaba byahindutse cyangwa se Kagame aza ko tubyumva wenda azasaba kongera kwiyamamaza ubwo nyine uzabibona nasaba kwiyamamaza se ubwo urumva ko bizaba ari demokarasi
nabyo byaba ari yo kuko azaba asaba kwiyamamaza n'abandi bakiyamamaza n'abandi utsinze amatora akaba ari uyu kubera ko bazabahinduye ntuza se constitution kuko constitution ivuga demanda ariko numva ko bashobora guhindura constitution ugusa icyo mvuga ntabwo je si nta kindi nuko hagomba kuba ubutegetsi bworohera abantu n'impunzi zigataha nanjye kuvuga ngo zikagabanuka zigataha nibyo igihe zidatashye hazakomeza kuba ibibazo ariko Kagame urahamagara impunzi ngo zitahuke Kagame urabwira impunzi ngo zitahuke akoresha n'amanama y'imishyikirano abwira impunzi ngo zitahuke Kagame muramugaye iki ntacyo mugaye ntacyo mugaye rwose umbabarire impunzi ngo ziri mu mafuti ariko igihe zizashakira kuva muri ayo mafuti bakazakira ubwo ikibazo kizaba kiranye naho ubundi Kagame ubundi perezida de la republike nakomeza natunge atunganirwe ariko ejo bundi numvise ikiganiro sinzi ntabwo navuga ko ari hari ikintu numvise ni inama y'abaminisitiri niba ari abaminisitiri niba ari abayobozi nabyumvise ubu ibihusha uko ariko ntabwo yababwiye neza ariko yababwiye ko ibyo bakora badakora akazi kabo ariko umuperezida se si byo birimo agasuzuguro kenshi birimo agasuzuguro simbizi numvise atari byo kuko abantu bakanihira n'amafoto basanga barasinziriye bagize bate no ifo shanje la façon de gouverner c'est tout wavuga guti mukanya wavuze uti ikishe uko Assinapol yapfuye ati wenda nanjye wenda nawe washoboraga gupfa iyo maguma yenda banarapfuye uwitwa ntuza wapfuye icyo gihe witwa Ciel abantu baravuze ngo ninjye wapfuye bamwe barabivuze Ciel yose yapfuye ati ntabwo nari mpari numvise ngira ngo baramurashe si muri cya gihe yapfuye muri cya gihe nari nahunze se muri fevriye nibwo nabyumvise na perezida ngira ngo avako ntuza Bizimungu ubwo nari hanze none se twavuze abacuruzi hari n'umucuruzi mwakoranye Kabuga nawe yari umucuruzi Kabuga cyane Kabuga we ubu ngubu nawe bamvuga ko yacuruje imihoro yakoze ishyano mu Rwanda nibyo ibya Kabuga se ariko Kabuga yewe Kabuga turazirage cyane muri 60 nakubwiye ko nagiye gukora ntuza probation aho mvuye muri filosofiya nagiye ntuza nagiye irushaki n'iwabo Kabuga yari akiri umucuruzi hariya atarazi Kigali nyuma ho gato nibwo yagiye Kigali njye Kabuga twarabanye twagiye Kabuga ndamuzi ntabwo Kabuga yari nkuko nakubwiye ko narakoze nsa n'uzamuka noneho yenda abantu bakantinya cyangwa bagashaka kudukorana Kabuga rero nawe kubera gukora kwe yageze amaboko abantu bo kwa Kinani baramushaka agira ibyo atanga ariko Kabuga niba yari importaga ntabwo yemporosa imihoro n'intuza kugira ngo bateme abantu ariko bagiye kuyigura yo kuko yari ayifite Kabuga ntabwo yari umuntu uko mbizi uko muzi hari abandi bari babi kandi ubu bari Kabuga vurema ntabwo yari umuntu none se nk'ubu nyine uri mukuru turimo kumva wa mugani ibi abantu bafungwa n'abandi bicwa nk'uwo Assinapol yitabye Imana ntabwo iki ndamenye uko byagenze ariko ntiyamenye uko byagenze nzi ko yaguye ngo mu modoka sinzi niba baramwishe cyangwa niba ari accident y'imodoka ntabwo ndamenya nta makuru y'imvaho nari nabona
none se utekereza ko cyereka ubimbwiye kuko ari umunyamakuru utekereza ko ubutegetsi buriho bwicana gutyo ushobora kwicana gutyo ubwa uretse ariko se ubutegetsi buriho nta handi bibase nge ndabaza buriho mu Rwanda oya ure uburiho mu Rwanda kuko ari abamarayika se kuki se batakwica umuntu umuntu ababangamiye nakubajije nti Nemtsov wo muri Rusiya nti wamwumvise Putin sashobora kwemera ko ari wamwishe ahubwo yavuze ati yaravuze ati yewe ati yo dosiye rwose ndayishakisha ndayikora cyete ngire ariko uribwira ko atari services za Putin zamushahuye niko byibwira ikigali niba asenapolo rwarumvaga ko ababangamiye kuki se batamwica mu ibaba tagitanga simvuga ngo niko byagenze ariko byashoboka uretse naho no mu bindi bihugu biraba no mu minsi zabavuze ngo nuwo ari umuganga wa Kagame witwa Gasakure simbize ibyo ntabwo sinakubeshya ntabwo ngewe sinkunda kumenya amakuru y'iriye kuko ngewe mba ndi kuri televiziyo TV5 na France 2 yapfuye sinyibona ariko TV5 yewe no kuri computer ntabwo birandushye ku buryo ntamenya amakuru cyane yaho ariko nk'ibyo bya byantuza bya Sénapole narabyumvise kandi yari mwarabyukanye nk'uko ubivuga twarakoranye turi abacuruzi batore Sénapole yari umucuruzi rwigasi afite sosiyete icuruza amatabi n'ibiki wamuyoberwa utese wayoberwa majyambere ute wayoberwa makuzi ute abantu nk'abo abacuruzi ariko hari n'amasosiyete mwari mufitanye wowe na Rwigara nayo kereka nko guhurangira ngo muri assurance no muri banki jupanse ngo twari ba c'est tout mwari ba basosiye mese ubona yari umuntu ugomba gupfa kuriya ariko si ugomba gupfa kuriya ninde nta ugomba gupfa kuriya umuntu agomba uwaremwe arapfa ariko ntabo bagenera gupfa kuriya ibyo simbizi gusa nk'umuntu wese ashobora gupfa kuriya nawe ushobora kuba wapfa kuriya sa dépend nturi umunyamakuru se ushobora kuba ubangamiye abantu nta gitangaza kirimo ariko sinakwemeza ko ariko byagenze ntabwo mbizi rwose nta gihamya njyewe mbifitiye ubu se uri mu buhungiro wumva wataha ariko wavuze kuzataha tuzajyana ngira ngo ntabwo ndamenye nzatahira Imana nimfasha ubwo nzataha ariko Rwanda ni igihugu cyanjye ndifuza gutaha mpafite nk'uko nabikubwiye mpafiteyo umwana mpafite abana mfite n'umusaza imyaka ijana hafi ijana hafi ijana Mandela ngiye mwita Mandela kuko tudashobora urumva imyaka ijana urumva uzayigezaho n'ibintu bitabaho birakomeye cyane ariko numva Imana imfashije ngataha ntabwo mu rwatubyaye hase ni igihugu cyacu se n'ubuhungiro kuko uri mukuru yego nturabura ariko urahanura ushobora guhanurira abantu buse urabona ikirere nyine cy'u Rwanda n'izo mpunzi ziri hanze bigomba kugenda gute kugira ngo izo mpunzi zitahe abantu bose bagira uburenganzira ku gihugu kuva ngo ibibazo biri mu bantu nuko babiganira bikarangira kubiganira se ni wowe nanjye tuzaganira ni bandi bagomba kuganira no leta y'u Rwanda n'abayirwanya n'abari hanze kuko hari amashyaka ariko abaturage bavugirwa n'amashyaka ntabwo nk'umuturage usanzwe nkanjye ubu njye nta shyaka ndimo nge ntacyo nshobora kuvuga ntacyo nshobora gukora uretse ibyo uvuga uti nk'uko wansuye utya
abandi inaribonye ukaba yenda wangisha inama wambaza uti byagenze bite cyangwa byagenda bite ibyo nabikubwira ariko nge nta politiki nkora ariko uko mbibona nuko leta iri mu Rwanda leta yacu ikwiriye kureba ukuntu yarangiza hamwe n'abari hanze kuko ni benshi ntabwo yabahamagara nkuko bavugaga gusa ngo bemere kubazi ko none se ko hari nabo nuko tugize imana yenda bakwicara hamwe bakavugana na la societe internationale yende ikagira ikibafashamo nkuko byari byabaye ari ikibazo cyabasaga nkaho kirangiye bakahasangira ubutegetsi se tu kuko abanyarwanda ntushobora kuvuga ngo kanaka niwe abanyarwanda bose bafite droit ku gihugu cyabo nge simvuga ngo abatutsi abahutu no umunyarwanda umunyarwanda wari wese tugomba kugera rero kuri icyo gitekerezo umunyarwanda yakumva ko ashobora kuzisanga iwabo ashobora kuzabona akazi ashobora kuzabaho neza none se yabuzwa n'iki gutaha ariko igihe bitarashoboka rero bitarashoboka nyine atuka ntabwo puro muma ntabwo ejo nasi icyo kibazo cyane uzi wakivugaga ikiriya kibazo ntikiriho ikibazo cy'uko ariya matora azaba muri 2017 none nta kibazo kirimo muri foko abantu antuka dufite abantu batuvugane amashyaka se ntuyazi mwe yenda mwe muri abanyamakuru gusa ariko hari amashyaka ariko namwe mukorana n'amashyaka hari mukorana n'irihe nawe ntabwo dukorana n'amashyaka ahubwo mu gihe urimo kuvuga amashyaka hari abanyamashyaka babiri bafungiye mu Rwanda hari Ingabire hari Mushayidi niyo nurambaze ngombwa nyine nuko amashyaka yagerageje bakaba bariyo babiri Ingabire na Mushayidi nawe nize nyine ko bariyo n'abandi bazagende babafungiye nonese rukokoma ntaragenda harya rukokoma ntaragenda bamwe ibyangombwa dukurikije ibyo avuga kuri ambasade baye bamwe ibyangombwa bijya mu rukokoma bishoboka anafite nation ya bon ubwo yenda nibyo avuga yageze aho aratinya agira ubwoba twagira ngo rero nyine kuko navugaga ntimuragura ariko murahanura habe hari icyo mwabwira umuryango w'inshuti yanyu abasigaye ba kwa Rwigara Sinapolo noneho na nyuma mugire icyo mwabwira urubyiruko abana bari hano b'abanyarwanda ubutumwa mwabagezaho nkamwe uri mukuru wabonye kandi byinshi ubwo twagira ngo ugire ubutumwa wabagezaho uhereye ku muryango wa Rwigara. Oya ngira ngo umuryango wa Rwigara niwe ngira ngo wari ugezweho nta kindi ni ukubwira ngo ukomere turababaye turafatanyije nabo mu kabaro kabo ariko bakomere bihangane nta kundi byagenda ibyabaye byarabaye ahasigaye ni ukwihangana nta kindi numva nanjye ubwanjye nanjye ndababaye kumva umuntu nyine w'umuvandimwe w'umuntu utari urageza n'igihe akaba apfuye ariko niba yarapfuye urw'ikirago nabyo birababaza niyo umuntu apfuye urw'ikirago atarasaza cyane birababaza natwe deraho igihe kigeze ariko hanjye bumfuye ngira ngo nta wababara cyane kuko ari igihe nubwo mvuga ngo mfite undushije gusa gukura ariko nibura kamere muri za 70 sava na umuryango rwose wa Rwigara tuwufashe mu mugongo nta kundi nta kindi kandi twakora kirenze kubafasha mu kababaro
ku bandi banyarwanda cyane cyane urubyiruko abakiri bato bahanze amaso u Rwanda abana b'urubyiruko na bihangane cyane cyane bareba uko bashobora kwiga kubera kuzabaho kuzatunga igihugu cyabo kuko abana nibo Rwanda rw'ejo twe turiho turavamo tugize Imana abo bana bagakura neza urwango ntibakurana urwango bagakurana urukundo mu Banyarwanda uko tuvuga ngo harimo abahutu abatutsi abatwa bakamenya ko bose ari abantu baremwe n'Imana ntabwo narangiza ntakubajije ariko imitungo wari ufite yose wambwiye ubu ngubu leta yarayifashe cyangwa uracyayifiteho uburenganzira nta mitungo mfite yewe ntawe wari usigaranye mu Rwanda oya nari nyifite warayigurishije oya ni ikibazo rwose mva narahunze nagize nte ibyo narabyihoreye ibindi ni iby'Imana ntabwo nirirwa mbishyamo ngo iby'abadahari ngo bifatwa n'abahari ubwo baratwaye simbazi sinzi ntabari rwose ahasigaye abakiri bato birwaneho nta kuri ntagira niko byagenze nesiye tubwira nk'ibyo bintu wakoze wakoreye ukiri umwana ukumva ko bigiye gutyo abakiri bato yabya batera ingufu zo kugira icyo bakora cyane si ubwa mbere bibaho batagize ubutwari bwo gukora ibyo birabareba none kame ndi umuntu umwe mu bihumbi bingahe ni ibyago ariko abantu bose ntabwo bagomba kugira ibyago ngo nuko kanaka yabigize semarure Imana nibishaka kandi yenda hari izabinsubiza ibyo ni iby'Imana wahoze utubwira ko Afandi Kagame mwahuye intambara igiye kurangira ubuse nyuma yaho mwakomeje kuvugana kamem ubu nta kuko ibiganiro bibonwa na benshi hari icyo wamubwira wenda mwumwegeranye wamubwira iki Kagame Afandi pese wamubwira iki ageze imbere nakubajije guzataha mbwira uzataha ryari mu gutumeho oya kumuntumaho nuvugira hano biramugeraho oya mwumwegeranye wamubwira iki mubwira iki oya ibyo urumva uravuga mu kirere ubu twegeranye twahurira heza Ashobora wenda kuza nk'indo cyangwa akaza gushaka ariko twabivuze mu byo twavuganaga Kagame ni ukureba ukuntu igihugu cyagira umudendezo abaturage bakabona amahoro agategeka neza yenda abo bapfa bakabakorera hakaba justice naho iki naho ibyo ni ukumubwira mu kirere ntacyo bivuze ariko duhuye namubwira twavugana nk'uko namubwiye cya gihe ariko nzi ko si twahurira hehe nka nk'ingabire ubushize agera Kigali yaravuze yagiye ku rwibutso avuga ko hari abatutsi bishwe ariko ko n'abahutu bakwiye guhambwa mu cyubahiro yavuga ingabire urumva yo itari yari ifite ishingiro cyangwa ni amakosa yakoze ibya ingabire ni umupolitisiye yavuze ibye ntabwo buri muntu wese ntabwo ashobora kuvuga nk'ibya ingabire ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ngombwa yigerejeho ntabwo yagombaga kubivuga ntabwo byari ngombwa kubivuga ariko njye niko mbyumva ariko we yumvise ko ari ngombwa kubivuga ni nacyo gituma byamugendekeye kuriya ibyo yavuze se ku bwawe kuko hari ibyabaye uriyo ni ukuri nta ibyo yavuze ni ukuri ko abahutu batabona igihe cyo kwibuka kandi batahambwe mu cyubahiro nk'uko hari urwibutso rw'abatutsi bakorewe jenoside baravuze ati nirwo mbona ariko ntabwo mbona
urwibutso rw'abahutu nabo ngo bibukwe bahambwe mu cyubahiro ikibazo kugeza ubu kandi cyemewe n'isi yose ni jenoside jenoside kandi yakorewe abatutsi ntabwo yakorewe abahutu ahubwo abahutu uko byemewe na Rodi n'abandi abahutu nibo bakoze jenoside donc ariko abahutu nabo bapfuye bafite uburenganzira bwo kwibukwa kuko hari abahutu benshi bapfuye ntabwo ari jenoside kuko ntabwo byemewe nibyo bita ari masakre turabizi barapfuye ariko bapfuye bagomba kwibukwa bene bo bagomba kwibukwa yenda leta kuko leta igizwe nabo nyine bakorewe jenoside bavuga ko bakorewe jenoside sibo bayibuka ariko ibintu bitunganye abo abantu nabo bakwibukwa none se byo nka ibuka muri mu bantu bashinze ibuka ibuka ubu ngubu uko imeze ishobora kuba yakwibuka nabo bahutu ibuka mu Rwanda ishobora kuba yakwibuka nabo bahutu cyangwa se yafasha abanyarwanda kugira ngo bagere kuri bya biganiro ibuka muri iki gihe uyibonwe ibuka nayo ifite abakozi bayo ifite abakozi bayo barebaho ibintu bigeze bakumvikana yenda n'abandi ariko nge nayi ntabwo nkiri muri ibuka nyikora muri iki kubera iki kubera iki utayirimo ngo nkore iki ibitekerezo mwari mufite mukomeze none oya nge si nkora shuru great aha ngaho urabona nakora iki koko ariko uracyafite umutwe utekereza kandi utanga ibitekerezo ndawe uhita arekura aho ngaho gusa kuki zemera kubaho gusa uzanjyane uzansubize mu Rwanda ngiye kubafasha ariko ubu se nabafasha iki hano nabafasha iki koko urabona ahantu ntuye ntabwo tuvugana ntabwo tugereze turagira mu ngire neza ariko ibuka kimwe n'abandi bose bagomba kumvikana n'abandi nta gitangaza nako ni ngombwa c'est la justice même buri muntu wese afite ce n'est pas normal il faut que ibyo bintu byose bizatungane nahibuka nayo ikajya muri uwo murongo murakoze cyane.